umwaka w'Uwiteka azagiramo imbabazi. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri jye. Ninde wabivugaga? Ni Yesu. Icyizere Family TV niyo soko y'umunezero wawe. Icyishimo biramba wabisanga no ku Icyizere Family TV hamwe na Nshuti Isaac. Yes, reka nongere mbasuhuze ari nako mbaha ikaze mwe mudahema kubana natwe hano kuri iyi chaîne ya Icyizere Family TV mu makuru n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Umunsi rero nifuje kubereka uburyo umunsi w'ejo kuri Noheli yaba yaragenze mu matorero agiye atandukanye. Nkaba ngiye kubagezaho uburyo muri ADPR igitaramo cyari kimeze, amakorali yarahimbaje ndetse na pasiteri avuga ijambo ry'Imana. Ni ibintu byari byiza cyane. Reka mbareke mukurikirane ibyahabereye byose ku munsi w'ejo. Umwaka w'Uwiteka azagiramo imbabazi. Umwuka w'Umwami Imana ari kuri jye. Ninde wabivugaga? Ni Yesu. Kuko Uwiteka yasize amavuta ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza. Yantumye kuvura abafite imvune mu mitima no kumenyesha imbohe ko zibohowe no gukingurira abari mu nzu y'imbohe. Kandi yantumye no kumenyesha abantu umwaka w'imbabazi z'Uwiteka. Haleluya. Yantumye ngo kugira ngo menyesha abantu umwaka w'imbabazi. Turi mu mwaka w'imbabazi. Haleluya. Turi mu mwaka w'imbabazi. Abamangwa kandi no munsi Imana yacu izahoreramo inzira no guhoza abarira. Haleluya. Abarira mwese muhumure, Yesu yaje kubahoza. Agenda kwa Lazaro bapfushije barimo barikurira ariko baza gukora, kuko Yesu yakoze ikintu gikomeye, arabazura Lazaro. Imana itugeneza cyane. Aravuga ngo yantumye no gushyiraho itegeko abari Siyoni barira ryo kubaha ikamba mu cyimbo cy'ivu n'amavuta yo kunezerwa mu cyimbo cy'ubwirabure n'umwambaro w'ibyishimo mu cyimbo cy'umutima wihebye. Imana itugeneza cyane. Haleluya. Ayo niyo magambo cyangwa se iyo niyo misiyo ya mbere Yesu yari afite ku mwana w'umuntu. Aho Yesu yageze abarira baraho. Haleluya. Aho Yesu yageze ibyari byarananiranye arabihindura bigahinduka neza, kandi ntabwo bihinduka neza. Imana nitugire neza.
Thank you.